ikaze muri uyu mugoroba wo kuri uyu wa gatandatu ni ku itariki 21 z'ukwezi kwa gatatu 2026 ni munkundire muze mumenye update nshya aho ku mirongo y'imbere y'urugamba ibintu byahinduye isura. Leta y'u Burundi, leta ya Tanzania, leta y'Kinshasa abazanye imbunda karundura mu gace kamwe ka Kiriba ndetse baherekejwe n'abasirikare simusiga bivuga yuko iyi ntambara yabigiye guhindura isura. Ni BM12 BM7 zaje ku butaka bwa Kiriba, aho izi mbunda zose ziri mu gace ka Kiriba kandi bagiye bazitereka mu duce tugiye dutandukanye. Uramenye uduce zigiye zirimo. Turi kumwe n'umuroko w'ifama wacu Bwana Bizima ari butujyane mu bice bigiye bitandukanye izi mbunda bagiye baterekamo, ndetse aduha n'ishusho y'uyu mugoroba uko byifashe. Ibyahishwe kuri Chisolo bavugaga ko yafashe ku ngufu byamenyekanye. Ese ni byatangajwe n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye, ariko amakuru ava kuri tere ndetse y'ubwihisho ni nayo mpamvu tuba tuhabaye kugira ngo mumenye akantu ku kandi. Mari butubwire uko situation ihagaze n'icyatumye ibi byose biba, ndetse ko yari umugambanyi karundura urugiye guhirikira ihuriro rya AFC/M 23 ku buryo ritari buzongere kubyutsa umutwe. Nababwira yuko sahi bice bigiye bitandukanye biri karume nyuma yuko n'ubundi nigeze nababwira ko iyi Minembwe bayigabye bakayigabira bamwe mu bashaka guhirika ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda. Biravugwa yuko n'ubundi gahunda yo kurimbura Minembwe yatangiye. Ayo ni amakuru y'ibanga, aho bivugwa yuko n'ubundi izi drone zikomeje kugenda zigaba ibitero mu biturage bya Minembwe, arizo gusenya imihana yose ubundi bakayigira ikibuga cy'imirwano cyangwa ikibuga cy'imyitozo ya bamwe bashaka guhirika igihugu cy'u Rwanda cyangwa ubuyobozi bw'igihugu cy'u Rwanda. Byinshi kuri ibi rero ni uko mu minota mikeya tukabajyana ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse ukagenda umenya akantu ku kandi n'amakuru agiye atandukanye, aho bigaragara yuko abenshi bakomeje kugenda hagaragara umutekano, ariko bigaragaza ko hari igihishwe mu bintu byose biri kuba. Ndetse ubu tuvugana nakubwira yuko ibintu byamaze guhindura isura ku rwego rwo hejuru. Mbere yuko rero dukomeza, reka ngushimire nkwifuriza amahoro y'Imana awe wahisemo kubana natwe. Ikindi kandi nawe ukitumva bwa mbere cyangwa ukiza bwa mbere, nta kindi usabwa uretse gukanda subscribe, bityo ukiyongera mu mubare w'abanyamuryango ba Kigali Real News bumva amakuru acukumbuye kandi yizewe nk'ibisanzwe. Njye muri kumva kandi tugiye gukomeza nyandi Damien Umugisha. Ku murongo wa telefone turi kumwe na Bwana Bizima. Bwana Bizima, wiriwe neza? Mwiriwe neza. Umugoroba mwiza. Yego kuri twese. Yes, ni inkuru zitunguranye kandi wanyohereje video n'amafoto y'imodoka karundura zikoreye imbunda ziremereye za BM zije Kiriba, bivuga ko zije guhangana n'ihuriro rya AFC/M 23, kandi wambwiye ko zino mbunda zihari zishobora kuba zarasa zikarasa Bukavu, ndetse abazizi neza bivugwa ko zanarasa no mu gihugu cy'u Rwanda. Bwana Bizima, byifashe bite ko mu kanya wampaye amakuru mbwira yuko ubwirinzi bwahasange bwafatiwe mu mujyi wa Uvira? Bizima, byifashe bite saha yingeye? Kiriho kigaragara cyane n'imyiteguro ikomeye, ubona ko iri gukorwa na FARDC cyane. ubona ko ubwo ku munsi w'ejo hari amakuru ko ari intwaro ziremereye zirimo zica ku cyambu cya Karundu zerekeza za Baraka, mu buryo bwo gusa naho bazihungisha uyu mujyi. ariko urabona ko hari ingamba zafashwe nshya cyane bitewe n'amakuru FARDC ifite yuko M23 ifite umugambi wo kugaba igitero karundura mu mujyi wa Uvira, ariko ushobora no gusanga ari ukwibeshya kuko kenshi bikunze kuyibaho, ahubwo ugasanga ku makuru bafite nk'ayo yenda atari n'ayo ukuri, ariko bikaba ngombwa ko ari bo ahubwo bagaba igitero mbere. kuko urabona ko uburyo izi ntwaro ziri muri ibi bice, kandi uzi ko ari agace gasatiraho M23 iri, n'uburyo hakunze kuba sabotage
z'imirwano ya hato na hato idafite uburyo yateguwemo, nk'uko nijoro mu ijoro ryakeye byaraye bitunguranye bikaba. Rero izi ni imbunda zishobora gusa naho zahura n'ikibazo muri izi pozisiyo zirimo, kuko ubona ko ziri mu buryo busatiriye aho umwanzi ari cyane bikabije, ku buryo ashobora kuzigiramo umwaka wo kuba zakwangizwa, cyangwa se ugasanga hari izo bahombye bijyanye n'uburyo baba bazegereje pozisiyo za M23. Izi ni intwaro ubona ko bazanye hano, ni mu buryo ubona ko budasanzwe cyane kugira ngo ufate intwaro ziri muri ubu buryo. BM21 n'imbunda ziba ziremereye kandi zirasa kure, ariko zabashijwe gushyirwa mu gace kamwe ka Kiriba, ndetse kuri Eglise Catholique naho ni Kiriba naho, n'agace bita Kavuzi. Ubwo urumva ko n'eshatu ziri mu gice kimwe, kandi ubona ko iki cyerekezo zirimo cyose ari kimwe kandi zisatiriye aho M23 ziri. Rero iki ni ikintu kikwereka ko haramutse habayeho gutinda ku ruhande rwa M23 kuba bagaba ibitero muri ibi bice, ashobora kuba aribo bahita bagaba ibitero bijyanye no kugira ngo n'ubundi ze gutinda hano mu buryo bwo kuzishakira umutekano, kuko ubona ko ziri muri area itari nziza. Yes, Bwana Bizima, ko bivugwa ko izo mbunda byibuze imwe yenyine ibihagije mu gace, niyo mpamvu ubona yuko ihuriro rya FARDC ryazanye izo mbunda karundura kandi nyinshi? Urabizi ko iteka ryose FARDC imitsindire yabo ni ubwinshi, niko babitekereza, kuko urabizi neza na koalisiyo zabo no muri zirance za Minembwe urabizi, ndetse n'ubushize ubwo habagaho kurasana cyane hano muri Kiriba, ndetse ubona ko nabwo hari ikibazo cy'uko hari ihuriro ry'abasirikare benshi cyane ku buryo bari ku bucucike bukabije. Ubwo M23 yabarasagaho na BM, urabizi ko babaye nkaho basandaguritse mu buryo bwo kugira ngo birengere kubera ubucucike bari bariho. Rero iteka ryose ibintu byabo byose kubera koalisiyo y'ubwinshi, urabona ko hano harimo imitwe myinshi, harimo ingabo za Angola, hari iz'u Burundi, Tanzania, ndetse na FARDC na Wazalendo. Urumva ko ibihugu byose by'amahanga, buri gihugu gisa naho gifite imbunda igihagarariye hano, ariyo mpamvu ubona ziba zabaye nyinshi ku bucucike nk'ubu. Ariko ubundi mu gace nk'akimwe bihagije, kuko ibigaragiwe n'izi za 14 ntoya ndetse n'izindi mbunda zose z'umusada zikomeye zose ziba zihari. Ariko ubu bucucike bwazo bwo gushyira imbunda eshatu mu gace kamwe za BM muri ubu buryo ni style yabo nyine, ariko ubu aba ari nko kuzigaba, kuko imirwano yaba hano itunguranye nk'uko M23 igiye ibagabaho, ushobora gusanga habayeho gutakaza zimwe zigafatwa cyangwa se zikangirizwa muri ibi bice. Yes, biravugwa yuko hari abasirikare benshi. Bwana Bizima, byifashe bite? Ibi bintu byaba bigiye gukurura intambara, ndetse n'uburenga ibi bihugu bisa nkaho biteganye igihugu cy'u Burundi n'icya Kongo? Oya, mirwano inabayeho nubwo irimo koalisiyo nini, ibisanzwe ko n'ubushize hafatwa n'ubundi abarundi bari barimo, ntabwo yakwambuka i Burundi. Ni intambara yabera muri iki gice gusa, kandi nabo urabizi nta kosa bashobora gukora ryo kugaba ibitero byo ku butaka baturutse i Burundi baramutse ari abavuye muri Uvira. Ubwo byashakirwa izindi nzira mu bindi bice. Niyo mpamvu babonye ko kare hari amakuru yari ahari yuko hari uduce twinshi two muri ibi bice bya Mwenga, ndetse byabaye nk'aho hagiye hategurwa na za Fizi hose, ndetse ubona ko bari gutegura operasiyo mu bindi bice cyane, ku buryo baba basa n'abizigamira ko baramutse babuze uyu mujyi wa Uvira habaho kwirengera cyane mu bundi buryo bwo gushakisha amakuru no gushaka izindi pozisiyo bakoresha mu buryo bwo gusatira ibice bya Minembwe batagombye kuva kure cyane. Ariyo mpamvu ubona ko hari uduce twinshi babaye nk'aho bashyizemo ingabo cyane bikomeye bongereye, ku buryo ubona ko batizeye ko iyi Uvira bagomba kuyigumana. Yes, nibyo biragaragara. Ese wenda ugenekereje urebye n'uburyo ki umwuka uhari cyangwa n'uburyo ubibonamo, urabona M23 igifite gahunda yo gufata umujyi wa Uvira? Urebye urareba neza ugasanga bashobora kuba bo ku ruhande rwabo batinda no kuba babikora, ariko
bijyanye no gushyuha cyane kwa FARDC igira no guhorana ibyikango nk'ibi byatumye izi BM3 ziza muri aka gace bagaragazamo ingabo nyinshi cyane muri aka gace ko hari ibitero bagiye kugabwaho. Ushobora kubona ku isaha bari bo bagabye ibitero bijyanye no kwikanga ko M23 yabatanga akaba ari ibikora. Rero ku ruhande rwa M23 birashoboka cyane ko isaha n'isaha uyu mujyi bawujyamo, ariko urabizi neza ko ntabwo bajya bakunda gutangiza imirwano iteka ryose. Akenshi n'ibice byose bigarurira babyigarurira ari uburyo bwo gusa naho basubiza FARDC inyuma no kwigarurira ibice irimo bijyanye n'urugamba baba babashoye. Yes, nibyo. Aho ni ku mirongo y'imbere y'urugamba Bwana Bizima. Reka tujye ku makuru wambwiye ariko sinasobanukirwa neza. Wanyandikiye umbwira ko ibya Chisolo bavugaga ko ashobora kuba yarazize gufata abagore ku ngufu, bishobora atari ko ukuri ko aho ngaho kuri tere ni ukuye Bwana Bizima. Iki cyaha cyo gufata abagore ku ngufu ndetse no gusa naho abigerageza ni icyaha yari asanganywe cyane azwiho muri M23, kandi no muri FARDC akiriyo iki cyaha bari bakimuzi, bari kuzi ko aribo bazamuye cyane nkuru ivuga ko uyu mugabo atazize iki cyaha atari cyo yafungiwe cyangwa yagirizwa, ahubwo ari uburyo M23 isa naho yakinze icyaha bye byose yaba aregwa. Ariko amakuru amaze kugaragara nuko ubu bafungiye muri gereza ifungirwamo abakada bo ku rwego rwo hejuru ba M23, ndetse hamaze no kugaragara amakuru y'uko yazize icyaha cy'ubugambanyi cyane, kuko bigaragara ko yaje muri uyu mutwe wa M23 ari intasi ije ku ruhande rw'ibice bitandukanye bitaramenyekana neza, ariko hariho amakuru agaragaza ko yakoranaga na CIA y'Abanyamerika mu buryo bwo gutanga amakuru yose, kandi yari afite uburyo bwo kuyabona byoroshye kuko yabaga mu biro by'umukuru wa FCM23, perezida wayo Nanga, Colonel Nanga. Urumva ko nta makuru na make yabashaga kuba yamucika cyane ajyanye na politiki, kandi ubizi neza ko bya diplomasi ari byo Abanyamerika baba bakeneye cyane kumenya ko uyu mutwe ibyo ushaka kugeraho, ndetse byagaragaye ko hari dosiye zirenga 100 yohereje ku bantu batazwi cyane. Bigaragara ko amakuru menshi yatangaga hanze, ariko no kuri FARDC akagira amakuru atangayo, bivuga ko yajemo ahangaha afite ikiraka ku mpande zitandukanye cyane, ariko ku buryo FARDC itari bizi neza ko akorana n'abo Banyamerika, ndetse Abanyamerika batazi ko yaba ari intasi ya FARDC iri muri kiriya gihe. Urumva ko yakoreraga ibice bitandukanye, kandi yaramaze gutanga amakuru menshi cyane ashoboka yose y'imigambi yabo n'uburyo bagenda barema ibice, amatsinda, iyi mitwe igenda ivuka yose muri Congo. Igaragara ko harimo amakuru yagiye atanga y'uburyo harimo iyo bakoranaga, ndetse ubona ko na politiki zabo ari zimwe, harimo nk'uriya mutwe wa MDKC uri katanga. Ni ibintu byinshi yagiye avuga yanatanze, ariko ubona ko we atigeze akeka ko hari amakuru bamugenzagaho yo kumenya ibyo akora byose, kuko hari urwego ubona ko rutahuzaga nawe cyane, rwa Bertrand Bisimwa ndetse n'uyu General Makenga. Ari abantu bahoraga bamushyiraho ingenza cyane bikomeye, kuko hari amabwiriza n'ibyemezo yafataga muri biro ya Colonel Nanga, ukabona ko yabaye nk'ushyiraho akadomo ko ibi bintu byose by'ingenzi n'amakuru yose afatika akomeye yose yajya abikwa muri biro ya hariya, ku buryo wabonaga ko nta muntu abashaga kumwitambika muri izi nzego. Yahitaga asa naho amusenya, ku buryo yabikoraga mu gihe gito kandi ntihagire umenya ibyabyo, ariko ntabwo yari azi ko yakurikiranwaga kamwe ku kandi. Ariho byarangiye asa naho afashwe, bijyanye n'uko bagiye babona impereze yari yarazihuje n'ibintu byinshi na konti ze ziba mu Bubiligi zacagaho amafaranga menshi. Ubona ko nawe wakwibaza ko aho ayo mafaranga aturuka, ukabona ko byanze bikunze ari amakuru yagurishaga mu buryo bw'ubugambanyi. Rero ni ibintu yabaye nk'ufatirwamo neza, ku buryo
n'ubu mpamya ko atigeze abihakana bijyanye n'izo dosiye zose bagaragaje ziri kuri imeri ye. Yes, Bwana Bizima, biravugwa yuko n'ubundi iri huriro rya M23 bitewe n'uburyo ki biyunze ku ngabo za FARDC kandi abo mu ngabo za FARDC bagahabwa imirimo, biravugwa ko bishoboka ko guhuza bitazigera biba na gatoya. Urabona wowe bizagenda bite Bwana Bizima? Iki kintu cyo kuzana umuntu uwo ari wese uje, urabona ko bisa naho byarangiye kuko byahereye ku ngabo ntoya, ubona ko zikiripotinga akenshi iyo zije. Ni amakuru y'intambara, ntabwo ubu ngubu bagitangaza buri kamwe kose. Ntabwo bakubwira ngo umuntu yiripotinze ngo ripota ngo washyizwe mu kazi nk'uko ubushize byakorwaga. Niyo bazaga ari 50 bashyirwaga mu kazi bagakora nta kibazo, ariko uriya ni inkubiri yajemo abantu benshi cyane ku buryo haziyemo intasi, kandi ni ku mpande zose no muri FARDC niko bimeze. Ni ikintu gikomeye rero kugira ngo habeho kubutahura. Nk'aba bakomeye biba byoroshye kuko iyo umuntu yaje ku rwego nk'uru rukomeye agahagarara muri biro nk'iriya akaba yagira ikosa na rimwe akora, abakurikiranwa cyane kumubona biroroshye. Ariko harimo abasirikare bato ndetse n'abakozi bato bafite imyanya iciriritse muri AFCM23 bashobora kubona bigoranye, kandi barimo batanga amakuru ku gihe ashoboka ari yo yose. Yes, Bwana Bizima, umutekano muri rusange mu bice waba wenda wakurikiye amakuru muri uno mugoroba byaba ari ibihe, ukadusangiza umutekano uko uhagaze sahiye? Ni ibidasanzwe n'ubundi biri muri Uvira, ubona ko hari umutekano muke bijyanye n'izi koalisiyo zirimo. Urabona ko ni uruvunganzoka, harimo ingabo nyinshi cyane zitandukanye, kandi ubona ko situasiyo yahindutse hano, n'abaturage babyinubye cyane kuko ntabwo bagihabwa uburenganzira bwose bwo kwisanzura. Ubona ko ari ikintu mbese abantu bo muri Uvira barambiwe, ariko batagira ukundi kuntu babigenza, kuko nk'ubu hari ikintu cyabaye nk'igiteza umutekano muke ku munsi w'ejo, aho uyu generali witwa Makanaki uri muri Uvira ni Wazalendo, yayifashe akagira atya akarasa umwana w'umuhungu wari umuvunjayi muri restaurant umugabo yariraga. Ariko byibazwaho cyane bijyanye n'abaturage bayibonesheje amaso, bibaza uburyo ki arashwe uyu musore yamuziza ubusa, kuko bashatse ikintu yaba amuhora kirabura, ariko we yitwaza kugaragaza ko yaba ari intasi. Ariko amakuru yaje gutahurwa neza n'abaseriveri bakora mwaho, bavuze ko yamukuyeho amafaranga yari afite, binagaragara ko ariyo yari akeneye, kuko nyuma y'uko iki gikorwa gikora yahise ahava arigendera, nta wigeze amukurikira. Ariko amakuru aratangwa ko ari we ukoze icyo gikorwa, biza gusa naho biteza umwuka mubi cyane mu baturage, ku buryo n'ubu mu mikorere ye ashobora kuba ari mu bice bisa n'ibirindwe, ku buryo adashobora gukorozinga mu mujyi nk'uko bisanzwe, kuko bishyizemo y'uko baramutse bongeye kumubona mu mujyi bamwica, bijyanye n'uko afite kuba ahohotera abaturage mu buryo bwinshi. kandi icyo ni icyagaragaye, harimo n'impfu nyinshi zigenda ziba mu masaha atagaragara, kuko batunguwe no kugira ngo ubwe ku giti cye yikuremo imbunda yirasira umwana nk'uyu nguyu wari uri mu mirimo ye imuteza imbere, aho byagakozwe n'abamurinda byikorera ku giti cye. Rero urumva ko umutekano ari aho kuwishyira ukizana muri iki gihe ni ikibazo gikomeye, ku buryo bo bageze ku rwego rwo kuvuga ngo iyaba byari bishoboye imirwano ikabamo hano, tugakira iyi koalisiyo ingana itya tukabaho mu bundi buzima. Ariko ubona ko binubiye cyane umutekano bafite muri iyi minsi. Yes, Bwana Bizima, reka tugushimire tukwifuriza umugoroba mwiza. Yego, murakoze cyane. Namwe bakunzi ba Kigali News, reka tubifurize guhirwa mu byo mukora byose, ndetse tubifuriza amahoro aturuka kuri Nyagasani. Ciao, Imana ikomeze ibane namwe.